Aba iyo ngiyo yo za Kigali yarakize. So umubare w'ibanga itari yazima. Ikiro ni 555. Umunsi urabona biri bugera. Izuba ryavuye se, ndabona ngiye biri buryaho. Ubwo izuba ryasaze ryasaze. Numva abantu benshi bugamye izuba, ariko tubasanga mu ngo. Ngo kugira bigende neza. Sha, ifaranga ryabuze nyine, natwe tubibyarisha umusaruro. Nubwo twayitoraguye. Tumere nk'abamiliyoneri. Tuzabiranuka. Ntabwo ari menshi. Ntabwo ari menshi. Ikota uhora inuka ni heza. Ni nk'iryo ryawe. Cya uritora utayimeshe. Ahubwo avuga ati ntabwo iki umwana ntabwo ashize kuko ari umushinga we. Wajya urimesa se rigacya amana. Ariko nta kintu twaye uko. Tujye tuzamuka tujye kubafatira ruguru. Murakomeye. Se nta kuntu umezera, nta kuntu ufite mu Aho rero tuzavuga dusoze. Ukomeje. ikomera cyane. Muraho neza. Eh, turakomeye. Rero ubona hano twebwe kumva muzehe. Turi abanyabibanza. Turi abamiliyoneri, ni abamiliyoneri niko twabivuga, turi abamiliyoneri. Abaki. Iyo utabyumvise, turi abakire. Abakire. Eh, Dufite ibibanza byinshi turi kujya abasaza ku mafaranga makeya kugira ngo bazabone ibyo basaziramo. Abandi bagiraga amamodoka, ubutaka, mwe muri abakire. Imodoka yacu twayisize hariya hirya, nta kibazo. Okay. Kuko hano mu cyaro cyanyu ntabwo umuntu yazanamo imodoka. Rero muzehe, urabizi neza ko nawe ushaka aho usazira. Cyangwa urayafite. Genda ashaje. Rero ushaka abana bawe bose barashatse. Ndashaje, barigendera. Munsi y'inzu narahamaze, narahagurishije. Niyo mpamvu natwe dushaka kugurisha ahantu rero. Abana banje nabahaye iminani, byarashize. Oya, rero ibyo bintu Natwe nicyo cyatumanuye hano ngo tuguhe umunani wawe aho uzasaza. Ku mafaranga make cyane. Reka rwose. Amafaranga make. Umunani. Eh, muzehe rero ndabona turi kumvirana. Turi nyine ikintu tumaze tukugurisha, turi kugurisha ibibanza abantu bashaje nk'amwe bazabona aho basazira, kandi tuba tuguha ikibanza ukaduha amafaranga. Ntabwo muhendaga. Ntabwo duhenda. Ni 400 yawe ni Urabona ukubaha ikibanza- igitari. Icyiza cyacu turi gutangamo imyumbati, ibigori, nubwo bitaraheka. Ako karima se umuntu yashyiramo akazu kakajamo? Kajyamo kabisa. Wongere amafaranga tunakagushirijemo, nta kibazo. Koko yose maze kwisazira, sinahageze n'ako gafumbire ngo ntwaremo mpinge nk'abandi. Yego. Icyakuteranyije hano ngaha rero kugira ngo tuguhe umurimo wawe ni make. Ntabwo ari kure se? Byawuze twanahasize kariya hepfo. Aho mwaba murampendara. Ntabwo twaguhinda. Ahubwo reka twigere imbere tuhabone. Twigire. Ego ko nimwingereke, ego banga. N'aka ngaka kubera. Hose hose. Twongera amafaranga. Yewe we, harimo n'imyumbati myiza myiza, ariko n'imyumbati zirabizanje. Reka tukuremere, uzapfe wenda warareye n'imyumbati. Aka hantu hareraga. Harera kabisa. Dore imyumbati. Ubona ko basaruye se. Ariko None se hageramo hariya hirya? Tugahitamo ubwa ku mafaranga makeya cyane. Makeya. 600. Hajya hariya hirya kuri guriya muvumu, ntabwo bigerayo. Ntabwo bigeraho, ni ahangaha. Guca honyine. Tuzehe rero. Ibyo ku muvumu tutanazi. Oya, reka nkwereke, naho 300,000. Muzehe, ongeraho n'umusazi, ongeraho 50. 50. Hano hantu ni hanini. Tujya amafaranga afatika muzehe. Ariko rero nasi ubwo Risubira kandi. Wazamura amafaranga tukaguha. Oya. Tuyashyira kuri miliyoni. Nimugire. Eh. Wiza uzabona amafaranga. Umuhungu wanje ibiyo za Kigali. Za Kigali. Hari udufaranga yanyoherereje. Umusaza ni umusirimu ataraje. Reka nkwereke iyi mitaki wa muhungu wanjye yanyoherereje. Urabakize kabisa. Noneho reka nkwereke. Ngaho shyiramo nimero ya telefone nkohererezaho. Samu ya mama wawe. Umusirimu yanyoherereje udufaranga, abo iyo ngiyo yo za Kigali yarakize. So umubare w'ibanga itari yazima. Ubu ni 555. Muzehe wensha amafaranga afatika kabisa kugira ngo bigende neza, isambu Ndabona tuyitwaye. Gaje wagabonye. Ubu isambu ni iyawe, ntigira ikibazo, ntigira ikibazo kabisa. None ubwo rero ubwo n'imyumbati zirabizanje. Ndabona ibigori nubwo bikirimo n'ibyawe kabisa, ntugire ikibazo, ntugire ikibazo. Yewe we! Yewe gize ngo turi kwihuta nta bantu. Tuzasangira agashururu nituhura ngayo nguko. Muzehe, turacyakomeje, turi kuyaba. Murakoze, murakoze. Ariko hari hakonguza umurima ntibampa icyangombwa, bariya abatekamutwe. Ibi bintu birasengeye, ariko nanone ntawe uvumirira ibitararenga. Ndabyuka ndaza kuhahinga ndeba ibyo ari byo, ariko rero umutima guri kundya pe. Ari izabukuru nazo, ariko mana, ako rero si umutima uri kundya, ariko ntabwo ndazi. Ntahagaritse, ni amahoro. Nta mahoro ugeze ngo se twebwe. Cyangwa se tugezwa n'amabiro, ni amahoro. Ni amahoro kabisa, biracamo. Ugize ngo turi guha abantu imfashanyo ku mafaranga makeya y'ibibanza. Ntabwo imfashanyo hano. Y'ibibanza. Twe turi ibibanza. Ikintu gishatse gusobanura, turi kugurisha ibibanza amafaranga make cyane. Ni nkaho kubafasha nk'Abanyarwanda, dore mudafite aho mutaha. Cya miliyoni 15 turi kukigurisha 800. Urumva ko twagabanyije. Ibintu mbona ibyo cyangwa murimo muratuza. Ntabwo tukubeshya, ni itagaragaza niba Iri kote urabona ari iry'umuntu yabeshya, siga iyi kampani, siga iyi kampani uyu munsi. Nayibonye rero ko hano ahantu ari mu cyaro niba rwa umufuka nyine kugira ngo bakubone nyine kampani. Mukorera kampani. Kampani, yes. Wowe bakwita nde? Mugisha. Natwe batwita kampani rero. Bakwita kampani runaka. Kampani. Kampani runaka, kuko wajya kwisanzura ugahita uyibona. Twe turi kugenda dutanga iby'ibanze. Wowe cyo kibanza. Kino kibanza nugibona. Kirimo imyumbati, ibigori byumagaye, nibyo turi kugurisha. Ibigori urutanga turuwasa kuko 556. Aya si wikunze amafaranga. Atandatu zo ntiyakugoye. Urasa urayafite aka kanya se? Aka kanya. Umukire gira uyu nza kumuhereza ayo ku ngwate. Umukire yigira. Ubwo turuwasa zo ndazifite, nimba ari ibiceri. Ntabwo tuvuga ibiceri, 300,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ntabwo twifuza aho dukoresha amadolari. 300 yonyine. Urafite cyane waba urafite. Umuntu ntabwo ari kumvikana. Kumvikana. Ntabwo wumva Ikinyarwanda. 300,000. Ntabwo wumva Ikinyarwanda. 300,000 kugura isambu. Hoteli ni iki ngiki? Mwagize ngo se amafaranga ari na kure? Ntabwo ari kure cyane. Mfite kuri telefone, bohereza kuri kampani cyangwa bohereza kuri nimero zisanzwe. Ni nimero ya kampani. Nimero ya kampani kabisa. Biranoroshye. Washyiramo. Shyiramo ya mama wawe. Oya, ntabwo ari. Witonze gatoya, witonze gatoya. Uvuze? Ya mama. We nyine wa kampani. Nyiri ikibanza. Ubwo ni ikintu cyangwa tuvuga tureba hano turabakomisiyoneri. Ugira ikibazo. Ni rwose. 355,000. Unyereke ko yaje amafaranga yawe. Ndakeka ko mwana mwabona. Kugira ngo se turi kwihuta, kugira ngo twihuta. Ikibanza ni iki cyabaye cyawe? Ikibanza ni cyawe cyawe. Akahe? None se ko nama? Impapuro zirenze kuguha ikibanza hari ibindi. Ikibanza nakiguhaye, dore ni icyawe. Nta kibazo. We nta kibazo, turi kumwe. Ubu ngubu umuntu uzagukoraho uzaduhamagare. Uzaduhamagare. Nimero nizo woherejeho. 079. Barasha yakataje, ariko ibi ntibikira ari buretse nkwereke, ari buretse ndagufatiramo buretse. Umva hano uzinyuraho, wowe urahazi hano? Nawe kubera ikibi, njyewe umurima ni uwanjye, ahubwo ndi kwibaza impamvu narumbije. Ugize ngo? Nararumbije muzehe, kubera icyo utumva. Ibyo bintu uri kuvuga wabisubiramo, wa mwana we? Umurima ni uwanjye, data yansigiye. Kuva ryari? Kuva muri za 98, none wowe? Umva yewe mwa, aha hantu nahakuze mu gitondo. Mu gitondo? Umva ngo n'iyi myumbati nazo ni izanjuru. Duhamagara abantu nawe gusa bahari, bahamagara. Kugira buhamagara fasha. Umurima ni uwanjye, ahubwo ninde uri kugwa ubugari ku murima wanjye? Amafaranga yanjye ko nta muntu wayangurije ra? Ngiye kugira izindi ruba. Kuza sakuza. Ubuze gufatira umujura wowe gushaka kuza kunkubitira mu murima wanjye. Umva mbaze mubwire, njyewe ngiye kubuza induru, ndavuga. Kuza. Umva mbaze mubwire, none reka mukuragaho utuntu mubwize ukuri. Kawe kawe. Yaba yakawe. Kawe kawe. Umva wa muhu wacoce mu murima. Nari sohoka mu murima. None reka mbaze mubwire, reka tubikore gutya, si uri umugabo nako ndabona uri n'umugore nubwo ushaje uragiye. Umva, nyereke ibyangombwa bigaragaza ko izina hegitari ari izawe. Ni ngombwa ngo DPI, nyereka DPI. Ibiki? DPI. Injishi abasaza b'ikigo niyo mukuru gusa n'igere. Uyu ugu murima naguguze mu gitondo. Umusaza, ahubwo bagutuburiye muze. Naguguze mu gitondo. Muze, bagutuburiye. Gusa yewe, mwereka nkubwire. Nyereka DPI. Ntabwo bampaye. Umva, niba niba ntabwo ngiye byemera, ubutaka ni ubwanjye. Mbwira mu isambu, mbwira mu isambu. Umva. Mbwira mu isambu, uranyereka DPI. Umva, ndakugeza kwa mudugudu. Kwa mudugudu, umudugudu w'icyo wabizi, nyereka DPI. Umva, reka nkwereke, ntabwo mvira ahangaha sha. Ntabwo uvuye ahubwo. Ubu wowe, umva sha. Ndakurega. Ntabwo birangiriye. Iki? Ntabwo birangirira. Nyereka igipapuro Umva, uretse sha. Nyereka igipapuro cy'ubutaka. Nagunda se sha? Umurima ni uwanjye, ahubwo abo bagutuburiye. Umva sha. Abo bagutuburiye. Ntugire ngo Taha. Ntabwo birangiriye. Bira mu butaka. Ntabwo birangiriye. Ariko abasaza b'iki mwabaye abasaza b'indashima, abasaza b'indashima kuza kuri ubutaka mu mujyi wa Kigali. Jishi krokodile, toka krokodile. Namuzi, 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 namuzi. Nyangana gati ki? Gungana nawe. Ako abasaza b'iki gihe mwabaye toka. Naho sha. Toka, toka. Uzabihinga ariko ntuzabirya. Toka, wamupfumuye. Inkoko nororaga. Gusa urega wowe iki? Ndagukubita wowe. Uhinga ariko ntuzabyeza. Toka, toka. Agahinda karakanyagwa, ariko mana ko imvana. Muzehe. Ca ni mwebwe, ni mwebwe. Yego muzehe, biteze. Ubanza ari mwebwe kimwe twahuye. Ese uratuzi? Ndabaha amafaranga ganje. Amafaranga waduha muzehe, uyu musozi agira amafaranga. Ni mwebwe mungurisha umurima. Iwanyu umurima? Umurima mubwire ko n'umugo n'umurima byawe. Asa mwabana mwe, murabona nshaje wo kureberwa abantu nihereye amafaranga. Kuko n'igihe twatandukanye atambaye isambu nzirukana ba nyirazo. Ubu ngubu muzehe yamubwiye kuri barambwiye ati ngore umusanzu wawe n'ishuri. Aho 350,000 mukampa umurima. Twebwe. Yasinze. Ese wasinze? Bari abasore babiri basa namwe. Icyo nandi ikigagesha amasura. Ibi bintu bijyanye n'amata y'ibiti bikavura urumogi narwo rugira ngo Ese ibyo basaza bamaze. Ngo njye nanyweye amata. Nta gikamba mwemuze. Mu murima singezeyo, vuga ngo byagenze gute, ngereyo banyirukanamo kandi ni bwo gundi narimo. Yasinze abona umurima arumva. Muzehe rero twe twihuta ubu tugiye gusubira muri tujya muri Ese site. ni mu murima gwanje, ariko ni mu murima gwanje. Muzehe, twagize imirima twebwe gute byaba? Kandi mwaraza mwibuke neza nadabahaye kuri telefone. Muzehe, ahantu ntabwo rero Nta telefone ngira se musaza, nta telefone ngira. Muzehe. Wampaye nimero. Nimero. Wampaye nimero urashyiraho. Umwana sinari narafata simukadi ntawe tugira. Muzehe, iya nta simukadi nagira yose ku bantu. Ngaho basi muganshirize. Urasaza, urashaje, n'amaso arashaje. Umurima gwanyu ntabwo nyikeneye. Muzehe, Ushaka amafaranga natwe? Tukubwiye tukubwize n'ukuri, twe tugiye ahandi habora. Ese sha, umva ntebe, ntabwo na umworozi byanze sha, ako ntumundebe gutya mu bantu, si nyine namwe, si nyine namwe, kuko nari nagavunikiye vumye utu muzagenda urwo sokuru yapfuye.